Noneho ko nigenje ndabigenza gute we? Mutabare, mbega ibintu mbonye we, mbega ibintu mbonye! Yebaba we, noneho ndikura hano gute? Ayiwe, ubwoba buranyishe! Mana yanjye, mbega ibintu mpuye nabyo muri iki gitondo we! Sha, noneho ukuntu nigenje ya, narigenje. Noneho aha ho ndahava gute? Mva ahantu nihishe, ahantu nihishe. Mumbabarire mukurikirane murebe. Yebaba we, mukurikire murebe bariya bantu barashaka iki. Mbega ukuntu bateye ubwoba we! Umva, niba ubonye, niba ugira ubwoba ntukurikirane iyi videwo. Wowe niba ugira ubwoba ntukurikire iyi videwo, ariko niba utagira ubwoba ukurikirane urebe gahunda zose ukuntu zigiye kugenda. Yebaba we, noneho ndabigenza gute koko? Aha hantu rero ndakeka ko batari bumbone, ndakeka ko batari bumbone, ariko mwebwe muraje mukurikire murebe. Mwebwe uko utangira urebe, uze kureba iherezo, kuko ahantu bari bagiye kuza. Ukurikire, ukurikire gahoro gahoro, ukurikire byose, uragenda ubigezwaho, uragenda ubigezwaho, kuko ngewe mfite ubwoba, nihishe kugira ngo batambona. Mva ni ukuvuga ko ni ahantu narindi mbagwaho ntabizi niba baharaye, niba bari mu biki, nanjye mbaguyeho nabizi. Gusa ahantu nihishe, ndaje mbagezeho videwo ya byose uko byagiye bigenda, byose uko byagiye bigenda, uko byagiye bigenda. Ngiye kubageraho, harabura akantu gatoya. Ni ahantu nikinze, ngiye kubageraho gatoya, ariko ndakubwiye ngo wowe niba ugira ubwoba nturebe iyi videwo. Ngiye kubageraho gake gake ha, ariko ndimo kugenda nihisha ahantu nanone, ngiye kubageraho gato. Yebaba we, umva, iki gitondo ntabwo gisanzwe, ntabwo gisanzwe. Reka muze mwihera amaso, reka muze mwihera amaso. Yebaba we, ndahagiye, ndimo ndahagira, ariko umutima urimo uratera, umutima urimo uratera, bimeze nabi. Ubu se bari bavuye he? Aho bari bavuye ako se ibintu mbona ni ibiki? Reka nze mbibagezeho, reka nze mbibagezeho. Ha.